yabyaye reka nkubwire fani fani mukobwa nkunda ikibazo cy'amafaranga amafaranga ni nk'ibyatsi kuri sasha ishuri ryo gasha nuza abandi bana bari kubagurira ifamu harya papa wemewe ntihanagure ibibazo bigiye kuzanyica ariko ubuzishwa n'agahinda kugeza ryari koko ari ibyana binaniriye na nyina umeze ute mukobwa wanjye nkunda cyane umeze ute mukobwa mwiza umeze neza uriya mwana wanjye nakubuze manijwe n'agahinda irongo riba ryanyije ako mwana we ase papa njyewe binera agahinda kubona uhora ufite ibibazo ubabaye nzakora iki koko kugira ngo ubone wishime mwana wanjye se ega nk'ubwiza ukuri namure n'ikirayo ntabwo mbura n'umuntu kuko wamfasha mu bibazo murana ako papa nungutse igitekerezo ego umukobwa wanjye nkunda tukibura ibisubizo uwajya ku isi ya cyenda nkajya kukuzana indaya basi si wake ego bakobwa wanjye rero uyu munsi mbajyanye ku ishuri neza papa ko nta kintu wadupfunyikiye ayigize ikibazo mbakunda ndumwe nk'abarusha inyuko wababyaye abandi bana bagende baba babagure none twe tugiye ku ishuri nta n'ikintu wadupfunyikiye ikibazo mu bintu ni igihugu ubu ngubu urukundo mbakunda nigize nanakunda abanyuko yawe uramwane wa wamupfunyikiye mbakunda kubi mbere tuje nyoko wababyaye niki ntabe mabana banjye wazate we buriya ntabe ntabwo ngo nsize kundi nze biri mu buriri papa ko nta kintu wadupfunyikiye mpamuro ako se ntabuze iki reka nkubwire fani fani mukobwa nkunda ikibazo cy'amafaranga kanze mbereke sha kanze mbereke wazate we fasha fasha zirete yanjye ewe gadata we amafaranga mwana namugizwe n'inzara amafaranga bafite akanakudupfunyikira papa bafite amafaranga ngiye mba mbizi ntabwo nari bujye ku ishuri ngiye atangure muhumure amafaranga ni nk'ibyatsi kuri sasha aze nyakireba neza uraga papa wabaje no gusaza ariko muri babiri ariko ntisigaye gukora ababyeyi muri babiri papa nanjye mazi mujye amandazi mujye imigati n'amabiswi muri inzara niba ushaka kumwe n'inzara ngiye turatana ntabwo njya ku ishuri hasi haravamo iki ngiye turatahana mujye muhaga ushaka kujya amabiswi n'amabuye papa njyonyine njyewe fani ntabwo njya ku ishuri ntabwo njya ku ishuri ntabwo njya ku ishuri ntabwo njya ku ishuri ntabwo njya ijana se wariguramo icyariro njye sinjya nubwo yavamo irinda bari bajya mvuze hano mvuze hano mwamburanye icyariro mvuze ewe dede we akobwa wanjye mugiye kuzansaza ariko aba bakobwa mwe akobwa mwe ntabwo najyayo ubu mugiye kuzansaza nk'uko nyoko yansize koko neza papa ni ubwo nase ntabwo tujya kwiga ntabwo nagera nta kintu wapfunyikije undi se yatugura umugati na yogati njye se mbakobwa mwanjye rero reka mbabwire buriya umutuzo ni wo wa mbere nashyira ntako mu bakobwa banjye buriya nase njye nagushaka umugore amaherezo nzabirongorera ariko ndabakunda ndabakunda baratesha nyoko wababyaye mbaza jirete yawe jirete yawe gasha nuza amafaranga se
Ako mukora amafaranga rero. Oya papa. Ako mukora amafaranga. Ako se. Papa bafite n'amafaranga. Agira. Ako kudufunisha afite amafaranga. Agira. Oh mure. Rumva. Papa tuguriye. Agira. Tugamo yogurt. Eh fani fani papa. Agira papa cyatwite tujye ku ishuri twatinze. Baraba. Eh fani. Papa tujye ku ishuri. Papa na ni mukora. Ako se. Ibyo ni dufana amafaranga koko. Bye, bye, come on, you never could. Hey, where did that we? Can I let me do it? Papa, I'm going to go to the house. Uburinzi ngaragutse uko nagura kura mu mutwe. Harya barabibatumye. Barabitumye nyine. Abandi bana bari kubagura ifamu. Erega wa mugani kuko ndabona nibyo. Umugongo waracitse ahantu hose shajana gusazeho. Ngomba gutegura kugura ino fomu. None se rabana na fituru twaruni uriga wameze ubwanwa rewe kunungana ariko none n'ubungu burakiriza tuza ejo niza kugura ni forum sibyo cyankwire gushaka ni forum ya kabisa urashaka injaka nyina ko papa murajya rero ubanza utarankunda ugenda gukunda mwana wanjye wirira ceceka rwose hano guhanagura yanagura wirira ndagukunda pe ihanagure nubundi ibyo ikibazo irakirigata ndagukunda humura ihanagure neza ihanagure ihanagure umere neza yaje urambwa ngo ihanagure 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 mana uyu mwana agiye kuzatuma niye koko ni biki harya papa urambwa ngo ihanagure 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 abana banjye ndagukunda humura ikomeza kurira nagukomeza kurira ubwo mwarimu nambaza namubwiye ngo nagukomeza kurira oya kandi wa mwana ngo uvuga ko aho kujya ngo ukure usubira hejuru usubira hasi ngo mwarimu ngo iki mwarimu ni munyumvira koko uyu ni umwana ni igiki ndakubwira ngo ihanagure ngo uje kwibwira mwarimu mwarimu umusubize ibyo kubajije ngo tujyane ku ishuri nyine ndihanaguye ihanagure neza ese wasanga n'ibiryo naguhaye ngo uzane wabimariye mu nzu indufi ntakibazo pa birimo naraze nabi ya tugende ngo twaze nabi ariko ihanagure se ucheke nyine iwa mugari mwana matamba se kunabaye ihanagure nyine haragura uzo ko nyagenda ndira kandi ngiye kuzanga utwara nitwaje n'ingoma ihanagure dore tujye kugera ku ishuri mwana mata twumva aje ngo mwari maze kuza kutubona nyine nambaze nambaze ngo Oya ni mu musekera ni mu ndebe. Mu muso. Ameze ameze uje mu mvane. Mukomera aho. Aje gore bikubwo byo byakuze. Ameze tebe uje. Suza no muhungu wanje. Eh abase iyi mutara kwa. Duwe kwenye dire ba ya kwa. Ba ya kwa. Uje kwiga rero. Eh kwa. Uje ni mbiga mama. Ari mbiga neza. Eh. Bikoye ba ngupfunyikiye. Oso do amai. Amai. Come on, come on.